none se titi muri career yawe nyine kubyina cyangwa se iki apart from that nta kindi kintu ukora mu buzima busanzwe nka titi ikintu cya ikintu nakumvishaho kigatuma mba shocked nyine nokumva nyine umunsi wa mbere nyine bambwiye ngo ufite boyfriend narababaye bya hatari mane narababaye kuko yidurumva nari narabasha kwakira nyine ko twarekanye Yo, me people out there, yeah? Rekanizere ko mumeze neza. Titi Brown, telefone irimo irasona. Kantano mu Kristo mbabarira. Eh. Yego mushumba. Akaba yitabye umushumba Titi Brown. Kuri Yago TV Show Live. Na Annabelle wamuvugishije. Akaba yicaranye n'umukobwa witwa Joeline. Niba mbivuze nabi ubwo araza kunkosora mu kanya. Banza ugere mu rugo mani ndi gukora interview siwongeye kumpamagara bene ntabwo ndi bukwitaga. Wowe uvugisha abakristu bose niwe mushumba mukuru baze barangira. Migani mani no se sa Dios ari bica amateranye ngo ari muntu uzangari mu buzima bwa gabisa. Nazi. Cyangwa tukireke kize kiryame. Wowe yarabaryanye mu cyumba cy'amasengesho sibyo? Ibintu byose muzakomeza kubikurikirana kuri Yago TV Show. Sawa. Abakristu baza batakoze amasengesho. Batari bukora amasengesho. Oya batari buture. Ngo ngo bakene, abafite ubukene. Ni kuri Yago TV Show, Unity T Brown. Cyangwa se Titi Densa mumaze kumenya muri benshi cyane kubera ko yagiye atsindira ibihembo bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga yagiye yukana amafaranga menshi atandukanye muri Dance Cover cyangwa se Cover Dance zitandukanye z'indirimbo zitandukanye yagiye akora yaba hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda umukobwa bicaranye hano yitwa Joeline niba ari Joelina ariko araje atwibwire mu buryo burambuye Titi reka bari bemero ndakwakire kuri Yago TV Show urakoze cyane yago meze neza ndagira ngo tubwire umuteguro uri ku mutwe uyu muteguro bawita byiturije uwo muteguro witwa buri kintu cyose kizwi gifite izina byiturije urabona ko tuba biratuje nta kavuyo bifite ku mutwe witwa byiturije uwo n'umuteguro yego hanyuma guhitamo kwambara gutyo byo guhitamo kwambara gutya nyine ntabwo ubona igihe tugezemo nyine ni kirima y'imbeho umuntu agomba kwifunika ntabwo ari ukwifubika no kwifunika rero nta nifunitse ibyo bifite izina kuba wambaye gutya imyenda nta mazina ifite njye ntabwo njya nambara inganda cyangwa se ngo ibiki oya ntabwo ujya wambara marike umva ni sangrife yego n'urukweto si ubwo hari ahantu uri kubona hari ikintu uri kubona cyanditseho kwetu nyine tuba twatumije tu ngaho bari wowe udusobanura no mukobwa mwicaranye ni muntu ki ninde nubwo ari buze kugira umwanya wo kwivuga ariko nawe banze umuvuge uyu mukobwa rero ni umushuti wanjye cyane twanadetinzeho icyumweru twakundanye icyumweru n'umukobwa twakundanye igihe gito ni gusa ubu ni inshuti yanjye cyane twasanze nyine biriya bintu nta bitavamo twibera inshuti nyine ni inshuti yanjye cyane nyine tu byatari yitwa Teta Joyon Jo nanjye rya izina rye rijya rinanira Teta yitwa Jo ibaze ko izina rye Jo Teta araza kwivuga yago araza kwivuga mwaragerageje mubona ntibyakunda hanyuma ibwira abanyarwanda badukwikiye kano kanya amazina yanjye ni Teta Joelia Joelia nayo naryishe ninavuze Joeline Joelia ngaho bisubiremo Titi yitwa Teta Joelia Teta Joelia Teta Joelia Teta Joelia sibyo Joelia cyandi uvuze nabi Joelia kwandikwa gute J O E L I A wabyumvise Titi nabyumvise ubu se wabisubiramo ibintu navuze G O E R R indende R sibyo it's error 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 E A ego ngaho rivuga ryose noneho Joelia yago man izina Joati Joelia Tita Tita Titi Daboti birahurira he
Teta birahurira tubwire kuri Teta na Titi ahantu bihurira. Duko twese ari daboti gusa nta kindi kintu kirenze gihuriraho. Ariko vraiment nta kibazo nuko nyine ubwo muri kiriya gihe nari ntayari yumvamo ibintu byo gukundana cyane n'umuntu ya tambuga rero muri iyi minsi se hari imyaka yari umuntu agiye bakavuga okay ngomba wenda nko kuba serieuse nkafata umuntu umwe singomeza ibintu byo gukundana n'abantu bagiye batandukanye ya kuburyo nawe warabikoraga wakundaga n'abantu batandukanye oya yago yari ukuri oya kiyagiye nyine biba bitari kuvamo nyine ushaka kwibera singo nyine nta kintu kikubuza ushaka kujya nko mu kintu kuko abantu bakundana kenshi usanga nyine umuntu akubwira ati wenda sinkikunda kiriya kandi wowe uba wumva ari cyiza kuri wowe so akakubuza ubwo rero muri icyo gihe nta kindi ugomba gukora ugomba kukireka kuko umukunda rero kugira ngo nanone bizemo ibintu by'ibibazo uravuga okay kambe mbyihoreye buriya hari igihe kizagira ibyo bintu wenda ntakibikunda byarashize yego titi barakureze titi nguzanye n'abakobwa benshi ngo postinga abakobwa benshi ariko buri titi ugira kopine wa mugane ikibazo cy'amatsiko tubwize ukuri nanjye ntunze nimero yawe njya ndeba postinga nanabuze n'umugeni wenda wabona nk'ubwene wazamaye umugeni wazanshakiye umukobwa ko mbona wa mugane ku munsi ushaka gupostinga nk'abakobwa barenga 12 nibaza se uyu muhungu aba bakobwa bayabakuye tubwire ufite kopine kandi tubwize ukuri n'utubeshye arahari ko munsetse ndamufite ngo ubwire impamvu zitse titi afite umukopine wari wose waba bise dukwiye kwibana niwe muntu ushobora yago kaze mubwire nyine urumva arabivuze neza Sa relationship ya ibari nziza kabisa bari proud y'umuntu wakundana cyo kimukundi n'ukuri ariko nyine titi tatwese la ukoze kuko apostinga kuko atandukanye kandi afite umukobwa wakundana mana yanjye niwe uri kuri state buri munsi nibyo nyine titi tubwize ukuri ufite umukobwa mukunda navugisha ukuri none se kaze mbabwire sibyo like ntago nta ibiryo bigitetse mu gihe batarabyarura ntago umuntu ntago nyine abantu bose batabonanga ibiryo byahiye manzi sibyo ndacyatetse sibyo se igihe cyo kubereka nyine ibiryo natetse nikigera muzabibona rero like umuntu postinga umuntu ntago ushobora kuvuga ngo ugiye muri relationship n'umuntu wenda okay bibaho ko ushobora kwita umushyira hanze ariko nyine ngiye nabonye ko nta mpamvu ubu ngubu yo kwita umushyira hanze ako kanya so ni rero nyine nk'uko abivuze ndi mu bahungu bake muri kino gihugu baba proud kubera ko nyine urumva icyo kintu yakubwiye ntago yakubeshye ngiye ndi inshuti n'abakobwa cyane sibyo kuko kiri inshuti n'abakobwa cyane abakobwa n'abana beza mani mu buryo bwose bushoboka haba mu buryo bwa support urumva uburyo bwose bushoboka abakobwa n'abana beza kandi ndi umuhungu ngo wenda ngo ndagira ngo igikundi cy'abaniga cyane yego mfite n'amaniga yanjye ariko si menshi nk'abakobwa nge rero ino monde nisanzemo nsanga ndi muri cycle y'abakobwa niyo mpamvu rero nkunze umukobwa iyo turi muri relationship ngombe mushyira ahantu hose nkoreshe na t-shirt kuko urumva ntabikoze nyine wa mugani wawe nk'uko teta yavugaga ntabwo abantu bazijya bamenya ngo nkundana nande ninde first lady so ngomba rero kwita mwamamaza rero nkamugira nk'icyapa nyine nk'ibyapa by'amakampani okay ariko arahari nuko nyine udashaka kumuntu arahari mwiza koko teta wabyumvise nakabyemeye teta nukuri yago ndabyemera se abandi bose ko nabyemeye nukuri teta yanze guhangana wabaye ikigwari reka mbikubwiye imbere ya yago aba champion teta yatinye guhangana
avuze ngo iki? Bishatse nakwegukana. Anytime utiti namwe. Cyuko nagabeye. Abantu bazantera amabuye. Karekibazo. Nawe uzonze icyo. Girlfriend wawe hari kino kiganira zakire babizi ababyumva. Titi nawe arabyemera ngo rwose ndabyemeye. Bivuze ko anytime uteta azagukubita agapapa wa mukobwa anuri zinkuzi. Ariko umugabo we nubyemereye nako umuhungu mukundana pa. Erega kanze nkubwire. Biba bimeze nk'urugamba nyine kuva we yifitiye confidence urumva kashobora kuntwara kubera iki satanwara uwo mukundana ubu ngubu araburiwe ubwo nyine amukubise hasi yanyegukana so ni muri ubwo buryo cyo kimwe nyine ashobora guhangana kanyegukana cyangwa sanyegukana ariko amahirwe menshi teta nyine ya sinzi teta izo ngufu nizo mbaraga wiyumvamo za anytime kuburyo ushaka kumutwara zituruka kuki Tumana sinzi ahantu nahera yago gusa Titi ni inshuti nziza Titi tuziranye kuva tukiri bato cyane niga muri primaire rero niyo mpamvu mba mvuga ndi Titi hari naho niga muri primaire bazaga kudutega abahungu benshi turi kuva ku ishuri kuva Titi rero buri busi twahura kakundi nyine niyo yaba ari muri relationship mwambwira hahamba mbona uri kumwe n'abana bakeye cyane narubwo njyewe sinzi ko nakoramo kabisa ubwo nkumbura titagura bisi ko ngukunda cyane rero nyine iryo jambo rya buri munsi yago ntabwo umuntu akubwira ngo aragukunda cyane kubera ko ari ubushuti busanzwe haba hari ikintu nyine so n'icyo kintu cyagerageje kuba nk'uko twabikubwiye ariko biranga ubwo rero niyo mpamvu nifitiye iyo confidence mbishatse na ntamujyana nyine ariko hari ikintu umunyinzi ni ukuri kw'imana ahubwo se ni igishyize nkukinzi byose ndabikubwiye ukuntu byatangiye urikumva icyumweru kimwe se sinagusobanuye yago nakubwiye ukuntu byagenze njye nananiwe guhangana nabo kuvuga bibeza bose pe ndavuga okay noneho ndatsinzwe ndayamanitse kanigendere turacyamukunda muri wowe kumva uracyamukunze ukunda agomba iki kibazo ariko titi mukunda nk'inshuti ariko uracyamukunda ntabwo umwanga pe ndamukunda ntabwo umwanga titi uracyamukunda uzi ko kwikomeza igihe agurisha aya ntabwo mukunda cyane anytime namujyana byaba nyine byaba kuko ntago ndi imana ngo ndavuga ngo umugabo wanjye n'uyu sibyo hari n'abamarana imyaka itanu ariko ntibashakanye sibyo ubwo rero nshobora kuvuga ngo ibiki n'ibiki uri kumva ngo ndi kumwe n'undi cyangwa se titi ngo nta kirenze ugasanga finally niwe ubaye nk'umugabo wanjye ntago nzi icyo imana iri gupanga binabaye nabyishimira kuko ndamuzi Ati wowe te turamuzi wavuze ko akuzi turaziranye nyine uri nk'uko yabikubwiye like nyine twakuriye hamwe sibyo twakuriye hamwe nyine mbese navuga ko ari we muntu niwe nagiriye crush bwa mbere kuva nyine bwa mbere mvuga ngo crush urumva cause nyine nk'uko abikubwiye mani twajyaga tujya kubatega ahantu bavaga ku ishuri nabaga mpazi nkajyana na gengo yanjye urumva kuko nawe bagafite abandi batahanaga njye nkaba naviziyewe gusa nyine wumva we ntabwo yabize twashoboraga kuba namukurikira ariko ntabimenye nkamukurikira inyuma kwa kundi nyine kera twaratinyaga ntago ari nk'abana bino minsi bo filime zababanye nyinshi urumva nkamukurikira inyuma ntanamenye ko nyine wenda namukurikiye ibi byose izi story zose akubwiye ndakeka ko inyinshi yazimenye twarakuze ari njye uri kubimusubiriramo kuko inshuro namukurikiye nizo nyinshi kurisha izo yambonye njye nkamubona tukamugenda inyuma nabona yinjiye iwayo nkahita njya kuryama nkataha nishimye kuburyo utabyo kubera kumugenda inyuma gusa kumugenda inyuma n'icyo waba ureba ubwo yari afite ikibuno ndetse wari ufite ikibuno uri umwana yari afite ikibuno wagira ngo ntabwo yicaraga nanjye nuko nanjye nuko ubuze ndetse ntacyo agifite oya nyine byari too much bikurikije nyine ari umwana teta ngo wari ufite igiki ikibuno reka wiyo guseka
komeza tubwiye ukamukurikira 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 ngatahirije sina namuvugisha muri make titi yatahiraga ikibuno muri make titi yatahiraga ikibuno cyande cyati Tita, titi yatahiraga Bani tsura da. Chanje. Chanje. Bari numwana mwiza. Numwana mwiza nago asamara urumva like nyine ntago ajagarara nyine kwa kundi usanga abakobwa bari ku ma social media so nako ngo usura ni mwiza afite uburenganzira bwo gucuruza isura ye nyine nawe akagenda aragasirenga ariko nyine numukobwa wo mu rugo nicyo kintu cyambere nyine mukundaho cyane nawe arabizi nyine to because ubundi yago buriya nubwo mbanziranye n'abakobwa benshi ariko buri kategori y'abakobwa mbanzi baba bafite agatebo barimo to harabo nyine mba mvuga ngo naho umwanya wanjye harabo mba mvuga ngo like they can know my privacy urumva hari na mvuga ngo bo bakwiriye kumbona kuri social media gusa n'ahandi hantu cyangwa kuri televiziyo cyangwa se kumba naye ariko nta mwanya wanjye naba ya n'umwana mwiza cyane abi nawe abimenye ndabimubwiye nyine like she's a good girl man after behavior nziza ntagari umukobwa mushaka kugendana mu nzira ngo bakubwire ngo Titi Brown ngo uzam baby man aya twese twa uri umukobwa ahora ngahora ya so urumva rero kandi urabona ko uri kugendana n'umuntu urumva like iyo after reputation imbi nawe irako affecting ye nka kuno ushobora kuvuga ngo ndi kumwe n'abantu banywa ibiyobyabwenge donc yo bambonye nanjye bazamfata muri rashusho so rero nicyo kintu cyonyine cyambere ndi proud kuri teta nyine tu like numukobwa nyine wiyubaha cyane kandi uyu munsi nkuko umuvuzi ibigwe kuki uyu munsi udashaka kongera gusubirana nawe titi nabwo ibyo twabivuza ariko yabigusobanurira kubwiye ngo nta muntu ubuzi aho ubuzima bubajyana kuko deja dore na mita nambaye sibyo nshobora kuba ndi muri relationship itegura ibivuga wenda ngo I can be married nyine n'uno muntu sibyo ariko like ntago uburi sure nta muntu uzejo so nicyo bigusobanura kubwira ngo impamvu nabo bivuze mfite confidence na nabashakanye baratandukana you get so that's the thing nagaruka ngo yabikonfirminze ngo ashobora kuza kantwara ku kanya nyine tu sibyo kuko hari ingufu biba byamusaba nanjye hari ingufu biba byansaba so the thing is no one knows tomorrow sibyo nkuko yabikubwiye turaziranye we impamvu yabyoroheje nuko like kuntwara ntago byamugora nyine kuko turaziranye aza aho yaca azi aho yakubita azi ngo nkunda iki kuri we akagitegura neza akaza ari cyanyereka nyine nkamukurikira tita niki ntukivuge ntukivuge yego yavuze ibintu byinshi pe ashobora kuba ari behavior zanjye zishobora kutuma titi abo wanjye nanone byashoboka ntabwo ari ngombwa ngo umuntu ibyo avuze nk'ibyo avuze ngo muri primaire ngo yazaga akurikiye yego umuntu asohoka hano hanze warakora accident kikavaho sibyo ikintu cya mbere ni imico y'umuntu umutima we ukuntu ameze sibyo biba nyine bishobora kukwatraka nyine niko navuga ariko mu busanzwe niba ukunze umuntu ukurikiye ngo ni mwiza ateye neza ibyo birashira kandi ndakeka ari ibyo ugiye umukundiye cya bishize nta kintu nyine pfa wahita nawe wigendera ubwo rero nyine njye uko mba mbyumva sinavuga ngo ni iki njye kuri njye ahubwo mba numva nyine imico yanjye ariyo yatuma wenda titi niba koko imana yabipanze ariyo yatuma titagaruka nyine muri icyo gihe gito mwamaze mukundana wowe na titi ni izihe memoire cyangwa se memories wasigaranye memories nasigaranye titi kubera icyo yisuseka ntiwanga kuzivuga tutarazivuga nawe ndazivuga ni umunsi wari umwe nari ndi ku bakuze banjye duturanye titi arahamagara nta titi wari uvuye muri ekisipo
nayumviye mugu mba ndi gutigita nyine kandi dufate nkaho yari avuye gutigita ari nijoro pe nka saa kumi n'ebyiri gutyo ngiye kubona mbona titi araje nari muvugishije nyine ndavuga se araza murakomeje kumpamagara arambwira ngo arahageze eba rero musi sinzawibagirwa eba niyo byarantangaje nyine na sister yari ari aho noneho ukuntu twahise tumubwira ngo twongera titi dukundana ntiyabyemera araseka urago bishoboka titi ngo urago bishoboka ko wakundana na tita rwose ntabwo byashoboka turaseka nyine nyine kubera ukuntu twese atuzi pe ni inshuti ya titi cyane ndetse no kundusha ngewe rero n'ukuntu anzi ni sister ahubwo urabyumva ndi mutoya nyine rero ashobora kuvuga ati tita wowe ukuntu nkuzi ushobora kutazihangana abakobwa bose tita posting ari nk'uko nabyivugiye kuko ibyo ngibyo umuvandimwe wanjye abinziho cyane rero ni muri ubwo buryo titi cyangwa ashaka mukuru we niwe ni umushuti wanjye afite n'umugabo arubatse afite n'umwana ni ukugira ngo nyine utahita ukomeza kumumbazaho kubera ni icyo utekereza cyatumye mukuru wa teta avuga ko udashobora gukundana nyine yago like urabona biragoye si byo gukomvesinga umukobwa nyine abona nyine uba uri kumwe n'abandi ba bebi si byo so biba bisaba nyine that trust ni wowe uba ugomba gukora cyane nyine kugira ngo agutrustinga nk'uko teta yabivuze that time nyine ntabwo nyine yari afite wa mutima kuvuga ngo she can fight urumva nyine we yaravugaga ngo sinashobora tu sinashobora so icyangombwa ubundi ngiye njya mbona hagati y'abantu babiri ni respect na value ni mwamarana imyaka mwamarana amezi angahe aho uvuge ngo uyu muntu iki gihe twamaranye namukuyeho iki yasize iki mu buzima bwanjye so ndakeka nicyo kintu kiri important muri relationship because hari igihe abantu bamarana imyaka itanu ariko batandukana umwe wazajya umubaza undi akaba iriya mbwa akazi irandaya ukibaza se ya myaka itanu bakoraga iki so urumva rero aho ugasanga ari nk'abantu bamaranye amezi atanu cyangwa atandatu cyangwa umwaka batandukanye akazi avuga n'ubwo uriya muntu mukobwa twatandukanye n'ubwo uriya mutipe twatandukanye ariko he was nice kuri njyewe cyangwa she was nice kuri njye so rero that's the thing niyo mpamvu nyine kuba nashaka umuntu tuzana in interview nkatekereza we nyine urumva ko like she's like niyo very important very. Okay ubwo currently copine cyangwa se currently girlfriend wawe ababyumva ko tetaraho hafi anytime you never know what tomorrow brings you never know what tomorrow holds maybe next time teta will be your GF so your currently girlfriend should be steady should be ready to take over maybe nago twigeze tuvuga gutyo twavuze ngo sibyo we yavuze ngo like now namushatse I can take him away urumva ariko nyine my girlfriend arahari we akore akazi ke agomba gukora nanjye nkora akazi kanjye nk'umu boyfriend kuko nyine arankunda nanjye ndamukunda that's the thing ubundi nabirenze ko niyo ngayo kukureba kureba yago nta n'umuhesi nta girlfriend agira wowe nyine ugira girlfriend pe ntabwo bikugaragara uwo rero bitagaragaraho niwe mubi titi reka nkubwire nta nduri ivugira ubusa ku musozi uzi yuko ariko nta mukobwa ushobora kuza hano kuri kino kiganiro njyewe mani nta muntu utagira kote febure ariko njye ndabihamye ijana ku ijana ko nta mukobwa ushobora kuza hano kuri kino kiganiro wandike ngo yaguye arampehesa pe niba haraza byandike uri umunyamwuga niyo mpamvu mu gihe gito umaze nyine nawe igihugu cyose kirakuzi ko uri umwana mwiza yaguha imico myiza no one is perfect ariko none se ko papa yitanye ubutungane ntagacumura ntabwo mbyemera ko no one is perfect nshobora kutabikora ibyo bintu ariko wenda hakaba hari ibindi bintu nkora bitari byiza tu icyo navugaga ni iki ndi umuntu ugerageza kwirinda gukina n'umutima w'umuntu tu ntabwo ari byiza kuba naza nkakina n'umutima w'umukobwa uri Kimironko ejo nkakina n'uwuri Kanombe ejo nkakina n'umutima w'umukobwa uri Nyamirambo tutabikubwiye ko ikintu cyambera nziho iyo ndi mu rukundo mba ndimo tu ntabwo yabikubwiye arabizi yego yego ni ukuri ariko yabimenye nyuma twaratandukanye cyokora ntabwo abeshye nanjye nkidetinga na teta ntabwo nari sitebo yarakoze kugenda kuko ubungubu nawe mba naragiye mu bahungu wenda bamubabaje ariko ubungubu rwose
aha umutima wanjye urashije harimo inzu nziza nta mwanda urimo so bivuze ko umuntu wese ushobora kuma umutima we ubura ahantu hasukuye nyine tu okay. Ntabwo ari nk'ibi yabindi nyine byo kwirirwa badukina imitima y'abakobwa ibyo memories iteta yagusigiye udashaka kwibagirwa n'izihe nanjye n'uwo munsi nyine ndakeka nyine teta mukavura sibyo ari hago yakavura gakeya kamwe ko muri za filime z'ibihinde nako najemo nako najemo ndi kunyagirwa cyo kureba teta nakibukaga ko mukundaga mwana yego cya arabizi yego niyo mvuto turi kumwe hano arabizi arabizi she knows kandi wifitiye byiturije ku mutwe byiturije byanjye ku mutwe ya iyi nkuru murumva twayiha titiri imeze gute titi ngiye bone natsegwe topic tuzagukana ariko birangiye topic turayisubitse byabe ngoma ko tuyisubika ko hari ibindi bibazo mfite ngiye kubabaza iyi nkuru tuze kwiha titiri ivuga gute girlfriend wa titi Brown n'amenye ibyo teta yavuze ari yahura teta iyi nkuru tuyiye imeze gute bitewe n'ibyo twaganiriye so na kubwira gute ngo nize kubwira kubwira ngo wayita gusa nyine se twavuga ubushuti bwa teta na titi twavuga tindi gusa twahuje titi Brown na teta bamaze imyaka 15 batabonana cyangwa imyaka 8 ntago mbizi yago nawe kureba nyine igikwiye tu Teta niki gishobora gutuma wibagirwa ibihe wagiranye na Titi? Shamana we. Subuyiki. Nabyo nzi ntacyo nzi pe, ntacyo nzi. Ubwo nakibaho. Ntakibaho. Muri make ibihe wagiranye na Titi ni byiza kuruta ibi bimwagiranye. Titi nta n'igihe kibi buriya twagiranye. Nabyo. Sa pe. Kuko akenshi Titi ntago twahuye kenshi gashoboka. Ariko ndumva dufitanye ama good memories yego Titi nawe nta kintu ntacyo ntacyo kandi uzi nari ngiye kukubaza iki se ngiye kubaza ngo nta kintu umva wasaba teta nona uri kutubaza ibintu bisa yago oya nari ngiye kubaza ngo nta kintu umva wasaba teta nona eh icyo namusaba keep that good heart sibyo cause ndakeka ko hatabayeho ya mico mibi y'abahungu umuhungu wari wese muzima yakapreciating umutima wawe sibyo gumana umutima wawe turaziranye nyine turaziranye ukuriya nkuza ariko uzaguma nyine tu kuriya umuzi kuko nyine urabona yago nta muntu waje kwisa ari mubi umuriro ushizemo oya ari rugomeze okay kuriya Teta nyine ariko banze n'uwo mukobwa uri kuri kamera muri inshuti jaja yanyiyakanye mani nasanze fiti wamaye nimero ze nsanga bamaye nimero ze nsanga ndazifite none uko umbi twaravuganaga ariko narabyibagiwe none we yambwiye ngo ntabwo yajyaga avuga ngo mbere yuko mumenyanara jaja araza kubinsobanurira urumva teta urabona ko nta muntu nyine waje kwisa ari mubi ndimuhura n'abantu babi nyine urahinduka bitewe n'abantu uhura nabo ugagenda utakaza trust ariko ngiye ikintu nakubwira ntuzahinduke imana yige uzagwa ku mugabo umeze nkanjye kuriya nyine bimeze nanjye sibyo agufate neza yago ishimani tuzaza gukomeza mu mirangi ute nibereze ikibazo tete yo gukomeza umubwirizo yago tangi ihangana ntabwo ari byiza mani urumva umugabo umeze nkanjye utaking a care ku bakobwa aho agaciro abakobwa aho respect akanaveritinga icyo umuntu aba yamuhaye sibyo keep that good heart muri rusange nicyo nge nakubwira okay teta ikibazo cy'amatsiko giturutse mu byo titi yaramaze kwivugira umva bivuze umugabo umeze nka titi imbere hazaza muri byose uziho titi muri byose ubonaho titi umva bivuze umugabo umeze nka titi mu myaka 5 wese ubwire ubuze muri byose sibyo okay ntago uzi nyine umuntu navuga nk'ikimana iba yaramwandikiye sibyo nkuko titi tumubona nyine arabyina umuzene n'abakobwa be nyine nashakaga yesi cyangwa oya ikibazo no kuvuga ngo byose muri byose uziho titi muri mu buryo bwose umuzimo
wumva yifuza umugabo umeze nka Titi mu we buryo ariko yago nanjye nibyo nshaka nsobanura ni mu we buryo mu mico se mu biki navuze ngo muri byose yaba mu mico mu migirire mu migendere ibintu byose mu bihe byose bamaranye na Titi ikintu cyose umuzi mu mico bashi nyine kuko bari proud y'umuntu cyane nyine navuze ngo tubikubire hamwe byose oya nibyo ngibyo wapi kuko harimo ibintu nyine nangi bwanje nta sport rero nago byashoboka yego bavuze ngo no one is perfect ubajije umuntu gucyo ataza ibintu byinshi ngo nago ibyo nari byiza gutuma Teta anyihakana imbere ya kamera ari fresh Titi rago rakwihakanye nuko nyine hari ibintu umuntu adasupportinga mu buzima bwe so niba uvuze byose Titi gutya tumuzi ibintu byose akora ibintu nago byakunda nako byashoboka kigano turagisoje tuzagirana ikindi kiganiro abantu nibasaba part 2 tuzayikora hagati ya Titi na Teta hanyuma tuzagirana ikiganiro cya Titi Brown ukwe na crew ye basanzwe babyinana uyu ngwe ni mu professional dancer wifuza ku bookinga cyangwa ku bookinga crew ye ndetse nabo bakorana wajya kuri Instagram ye ni Titi Brown official maybe right Titi Brown dancer ko Titi Brown dancer mukuru wabo Titi Brown dancer TikTok Titi Brown dancer. Yeah, that's me. Titi Brown dancer. Mukuru wabo nyine kuri Instagram kuri TikTok nawo ni Titi Brown dancer. Uri mukuru wabo? Mukuru wabo nyine. Muki? Muri mu bintu byose ngiye umuntu wese uruzo nyegereye cyangwa nsanga mu bintu byanjye nkora. Abantu bose ngiye ndi mukuru wabo. Kubera kuri mukuru wanjye rero mu gutereta wazamaye umugeni. Nyuma y'ikiganiro turavugana. Tubagira ngo afitane yabakize. Ubusabe bwawe buremewe. Okay. Hanyuma abantu bagufollowinga bakagukurikirana umunsi ku wundi ari mu ba dancer bari banini reka mvuge ngo banini kuko yagiye agaragara mu ndirimbo z'abanzi batandukanye tuzabigarukaho mu rugendo rwe rwa kubyina yakoze mu ndirimbo Ubushyuhe Ogino yakoze muri remix n'izindi ndirimbo zitandukanye yagiye agaragaramo zikomeye z'abahanzi umukoreografa bivuge nabyo byongere umukoreografa wazo nawe urabona ivuze wakubaga movement zose ziri muri izo ndirimbo ndirimbo nyinshi cyane zisohotse mu vuba hangahe nabonye no muri hari indirimbo mirese kukubona papa cyangwa ya imbeba za dumi za polapo ni nyinshi ngiye ndirekta okay tuzabiharira umwanya wabyo turasoreza muri mbaza nkubaze Teta afite ibibazo bibiri agomba kukubaza nyuma y'igihe mumaze mutari munyine mutakibonana urumva hari ukuntu abagutekereza ukuntu abagufata uyu munsi wenda bona uburyo shining aho twika ku mbuga nkoranyambaga hari ibibazo bibiri afite agomba kukubaza bijye bwite kandi binakomeye nawe ufite ibibazo bibiri ugomba kumubaza arakubaza icya mbere ugisubize nawe uhita umubaza mbere kubaza icya kabiri hanyuma ni musohoza kubazanya mudusezerere abari badukurikiye kuri Yago TV Show akira Teta murakoze Titi ikibazo cya mbere nshaka kukubaza mu myaka nyine tumaze tutabonana cyane cyangwa se tutari kumwe cyane ni iki wabarumvishije nyine ukabashoke cyane ukavuga uyu si Teta cyangwa se bitandukanye n'uko usanzwe nzi wumvishe ari cyiza cyangwa kibi ikintu nakumvishaho kigatuma mba shokti nyine nukumva nyine umunsi wa mbere nyine bambwira ngo ufite boyfriend narababaye bya hatari mani narababaye kuko gide urumva nari narabasha kwakira nyine ko twarekanye nicyo kintu cya mbere namenye kirandakaza nyine none se Titi muri kariyeri yawe nyine kubyina cyangwa se iki apart from that nta kindi kintu ukora mu buzima busanzwe nka Titi wapi apart from dancing ubu nta n'akandi kazi ndashaka gutekereza kuko nyine dance nyine ngewe urebye nyine ngewe everything I want nyibonamo tu ntagira nyinesha ku buryo nakifuza kujya kuba umuseriveri cyangwa se umuyede wapi ubu nyine ndanse gusa nicyo kintu cyonyine nkora ubu nyine none se nanjye reka nkubaze Teta umuhungu aguteye inda ari boyfriend wawe utaraba fiance cyangwa utaragira gahunda yo gushinga ubukwe sibyo inda wayibyara cyangwa wayikuramo Titi abahungu ndavuga aba boyfriend sibyo baba batandukanye kandi igihe muba mumaranye ubumuzi ngira ngo sibyo
ubu bubona ko yakwakira ashobora muri icyo gihe utwite ishobora kuba imaze nk'ibyumweru cyangwa se ukwezi akakubwira ati kubera ukuntu ngukunda kandi nifuza kubana nawe akagupropoza sibyo fiancaye mukajyaho mukanabana sibyo biterwa n'umuhungu ukuntu abateye ariko hari n'uwakubwira ati hari n'ukubwira ati yikuremo sibyo icyo gihe wowe iyo ubona nta yandi mahitamo ubona nta ndezo ihagije ufite yo kurera umwana wawe wabikora ariko ihagije wowe ku giti cyawe ubifite reba ati umwana yabaho kuko buri umwana araryo wahava akagera sibyo okay none se gukurikirana ibikorwa byanjye bya buri munsi sibyo ubona ari igiki nakongera muri kariyeri yanjye nahindura muri kariyeri yanjye nkora cyangwa se nakongera wahindura nahindura cyangwa se nakongeramo okay guhindura se ubu sha nta kintu nyine ngiye mba mbona nka titi yahindura nkumva kuko titi ni wa wundi icya mbere nyine icyo nakakubwira ngo uhindure icyo nzi ni ukuba proud yacyo nyine buri muntu wese akakimenya erega buriya tujye turareba mu rukundo uri kumva nyine icya mbere niba umuntu ukundana eba uri proud ye nta kibazo utamuburira time kubera kariyeri yawe nsa nta kibazo pe ukumva icyo nakongeramo icyo wakongeramo nyine icya mbere courage ahubwo nyine komeza ukore cyane uzagere no mu bihugu ushaka wifuza kugeramo nyine nkawe nka titi ni amahirwe nyine courage pe urakoze cyane